umva noneho jewe mbabwiza ukuri ukuboko k'ubutabera bw'igihugu cy'u Rwanda ntaho kutagera ukuboko kw'Imana ntaho kutagera nibakomeza gukora ibintu namwe ama YouTube yose mugakora ibi ibigize icya kuri Mutesi na Rusagara ni ukuvuga imiryango yabo yemerewe guhaguruka ariko wavuze ngo basa kudahamagariza ari ariko uzico ndico reka nkikubwire mbere y'ibindi jewe ndi umupastor kandi ugiye kumbabariza wimbabaza reka jewe mbanze nkubwire none reka tuvuge buhoro mpijambo ari impa reka mbanze nkubwire icya ko ndi guha jewe noneho ndari guhaye kuko wowe wanze urakoze imbwa tuzita imbwa inka tuzita inka iki kiganiro nicyo kuzana imbwa kwera nawe ntukankoze isoni urabona ntafite imbwa reka tuvuge ibintu mu mazina yaryo ariko uzi ko mfite abana nkagira n'itorero nkagira n'abantu bandeba ubu iki kiganiro tukizanyemo imbwa urakoze ndabyanze umva rero ukuntu bimeze ni ukuvuga niba mfite umukobwa aho navugiye ngo Mutesi ntako safite na Pastor Claude yaburaniraga umuryango nyarwanda buriya Pastor Claude mwasaga nkaho wenda abantu bumva ko arimo guharabika Mutesi je Pastor Claude twivuganiye arambwira nkunda Pastor Mutesi ariko nashakaga Pastor Mutesi urukundo mukunda nuruhe turaza kubigiraho ni urukundo rwa gikristo noneho Pastor Mutesi Pastor Claude arambwira ngo noneho ikibazo cyari cyo kuba abadamu bose tugiye kuba ku mucyo yuko umugabo kwaburanira umugore utwaye umugabo wundi uranyumva neza ko tugiye kuburanira umugabo utwaye umugore wundi mugore noneho Pastor Claude arazara nyibwirira we na Pastor Ezekiel barambwira ngo umugabo yari afite divorce yari afite icyangombwa kigaragaza ko ari umusiribateri noneho icyo cyangombwa rero kuba gifite Mutesi ni umukobwa cyangwa ni umudamu ni umudamu wubatseho ari kuri singo ari singo nta mugabo nta mugabo afite noneho arambagizwa n'umuntu ntanashaka no kuvugaho cyane umuntu witaye umuntu wapfuye nibapfa kumuvuga gutyo umuntu wapfuye ari ku izina rye ntabwo barihoza mu binyamakuru babihagarika ni ibintu bya Mutesi babihagarika nibongere kubivuga ariko nibongere kuvuga kuri Rusagara na Mutesi iyi nkuru ndaje kuyihagarika oya nje kuyihagarika nge namenye ukuri wamenye ukuri namenye ukuri nkumenyesheje aba YouTube bose Mutesi bamubabarire ntabwo bamubabarire ariko nanone ni uburenganzira bwe bwo kubona umugabo wujuje ibisabwa akamwemera uriya mugabo yaje yujuje ibisabwa ko yarambagiza Pastor Mutesi ufite abakobwa abakobwa ndabafite nyine nibaza bakaguha inkwano bazahita babatwara ariko ubundi ndamuru urumunyarwanda urumunyarwanda reka mbanze nkubaze nsubiza yego buretse urumunyarwanda okay mbanze umbwire gufata irembo bivuze iki uri mu kiganiro cyanjye ninjye nkubaza nanjye ndakubaza gufata irembo bivuze iki ariko mu muco wa kinyarwanda gufata irembo bivuze iki iyo wafashe irembo birumvikana mu kinyarwanda uba wafashe uwo muntu ko ari umugore wawe noneho iyo bari kwemereye amakuru naje hano kuvuga aravuga ngo jyewe nimenyeye namenye amakuru yuko Pastor Mutesi bamufashe irembo ntabwo ari we wabimbwiye we nta nubwo tubikubwiye jyewe nabibwiwe na Pastor Claude naje muhamagare mu kandi nabibwiwe na Pastor Claude n'uwitwa Pastor Ezekiel barambwira ngo Pastor Mutesi yari yarafatiwe irembo ikindi n'inkwano zaratanzwe n'uwo witwa Rusagara atarigendera atarapfa mu by'ukuri yari yarabonye divorce bateganya ubukwe ni ukuvuga itariki y'ubukwe niyo yagombaga kuba bayitanga rero kugeza iyi saha abavuga kuri Mutesi n'abavuga kuri Rusagara ndabasabye babihagarike nibongere kubivugaho ejo bitaba byarira n'icyaha oh yes byakibyaha
hari ikintu cyo kuvuga umuntu ukamusesereza yabonye ingingo zituma umusesereza yakwitabaza inzego zikamurengano ntabwo ari byiza gusesereza umuntu ubu rero babihagarike uyu munsi ndi ariko ubundi reka mbanze nkubaza wemera ko mfite ububasha bubi bihagarika ugiye kubihagarika uya nabihagaritse byarangiye iyi nkuru nibongere gusesereza cyangwa kuvuga inkuru isesereza ukuri kwavumbuwe ukuri kwavumbuwe hari ahantu kwari kwihishe ukuri kwabonetse ukuri kwabonetse ukuri kwabonetse kwabonetse ntubona se ko n'umugabo wa Mutesi ibyo banzu bireke n'ukuvuga yari yaramuhawe nk'umugore yari umugabo we yari yaramuhawe ari yaramuhawe ariko ntiyari umugabo kandi reka nkubwire uze kugenda ubaze Pastor Claude umubaze ko atari we wambwiye ibi bintu cyangwa nushaka umuhamagare wumve ko atazi iyo ufashe ibintu abandi bose bari gukubita hasi bari kuvuga ati aya ni amahano adakwiye gukorwa n'umuntu ufite izina pasiteri noneho harenzeho haza poso arasandra avuga ati ariko jyewe ikintu nkubwiye inkuru y'uwitwa Rusagara n'inkuru yitwa Mutesi igihe yavugiwe kibaye icyumweru sintegetse ariko ndasabye ihagarare kuko jyewe mbonye ukuri ukuri mbonye ntangariza abanyarwanda n'abantu bose mfitiye ibihamya nuko nyakwigendera ataraba kuva mu isi niwe warambagije Mutesi Mutesi bikongera kumushyiraho ibyaha Mutesi bikongera kumushyiraho amakosa n'umudamu n'umudamu yararambagijwe amaze kurambagizwa yerekana umugabo amwereka imiryango y'iwabo amwereka bafata irembo urusagara araherekezwa bafata irembo bamaze gufata irembo baranakwa n'inkwano n'inkwano imiryango ya Pastor Mutesi iremera ahubwo ubu ngubu umuryango wa Rusagara nufate mu mugongo Mutesi ntabwo wajya kwaka inkwano se ukajya guteza ingaruko ibyo byaba bigiye kuba matiku pasiteri pasiteri ntabwo ajya mu matiku byaba bigiye kuba matiku pasitoro ntabwo ajya mu matiku mbaza ibintu bizima mbaza ibintu byubaka sosiyete ntabwo ushaka matiku oya nayo nshaka rese kuri kudushya oya nayo nshaka nje kubaha ukuri reka mbanze mvugishe no muntu uwitwa nde Pastor Claude se waguhaye amakuru se ni wowe wampaye amakuru intumwa amahoro amahoro yesu ashimwe meze neza ni kumwe na aposo ariko mbere yaho turi mu kiganiro aposo ntambara Saturday Innocent gira numve byavuga kamwe yitwa poste ntambara Saturday Innocent gira numve aremewe ngo hari amakuru wamuhaye ariko atandukanye nayo mumaze iminsi uvuga kuri social media ese koko Rusagara ni umugabo wa Mutesi reka dusubire urakoze kuri kumwe na poste ntambara Saturday abo ndabonaho afite itoro ryitwa subscription ministries mu Rwanda ndetse no hanze yacyo yego sindabona situmba ndabwiriza mu rusengero njya mbona asezeranya nkabona aranga abageni mu rusengero uzamubaze bariya abageni abaranga niba baranga kugira ngo bajye gucuruza ubunyobwa ataba baranga kugira ngo bakore ubukwe nagusubiza baza wumve mbere yuko asezeranya abageni yambona baza kubabaza ngo mwagiye mu murenge abigisha umubano w'abashakanye cyangwa se w'abazabana arababaza ngo mwagiye mu murenge atestasiyo de mariage iriye bakayimwereka hanyuma rero ubaze impamvu abasezeranya ababasezeranya kubera yagiye abareka bagafata irembo bagatanga inkwano bakigenda bakibana bakajya kwibana ya koko niba hamya ko Rusagara ari umugabo wa Mutesi Ikatumye mumbarize. Mm.
muco nyarwanda ni kwisi yose abakunda na musore akunda umukobwa akamenya umushinga umukobwa akawakira yamara kuwakira umukobwa akagenzi wabo umusore n'umusore akagenzi wabo umukobwa umushinga witwa gufata ibyemezo no kwihabwa hanyuma aho ni naho baganira ibyumvira iyo zikize ku rukamba iyo porosesi yo gukora ubukwe w'abashakanye ku bana byemewe n'amategeko gutangira ariko rero ari uko bimeze abantu twaba tugiye kwigisha umuryango nyarwanda no kwangisha abaturage amategeko ya leta yo kubana bashingiye byemewe n'amategeko ibyo rero numva ko nta mushumba wabishyigikira nta n'umuntu usobanukiwe ufite ubwenge washyigikira ibintu nk'ibi kuko bitari ibyo by'ubusambanyi kandi igituma pasiteri zo kudahagarika umuntu byamufatiye mu cyaha cy'ubusambanyi kubera iki babatenga cyangwa bakabahagarika mubaze ngo kuki mutenga abantu mubahagarika ntihagiye mubareka bakagenda bakibanya nk'uko basambanye hirya no hino muri make arimo arashyigikira ubusambanyi urumva umuntu wese urwanya gusezerana urwanya amategeko ku mwana n'abantu bose barwanya kwishyirwa baba bagiye kwangisha abanyarwanda akubahiriza itegeko ryanjye dusoza kugira ngo asubize ibyo bintu kuko numvaga avuga ko mwaganiriye ejo bundi wakoze ikiganiro mvuga ko ngo abantu bose bazashyigikira Pastor Mutesi mu byo yakoze bose ngo ari indaya iyo mvugo uracyayihagazeho indaya ntabwo navuze ko ari indaya kuko Mutesi yewe mpamya ko nawe n'umugabo watigeze uza mu Rwanda ngo nabo dahiye ahubwo Mutesi ntabwo ntegeranya n'ijambo Mutesi yavugiye ku isimbi ngo arapfakanye ntabwo apfakanye nk'umugabo wa mbere babyaranye abana be babiri aracyariho kabiri umugabo wa kabiri yashaje aracyariho umwe muri abo ngabo iyo aza gupfa yari kuba apfakanye ariko kuko yasaye ntabwo apfakanye ahubwo abuze umukunzi wamukundaga wamukoye wafashe irembo bari kuzabana byemewe n'amategeko ariko uyu munsi wa none ahubwo kuko atarashaka undi mugabo ahubwo kuko atarashaka undi mugabo ubu papa w'abana wa mbere arapfa yapfakanye uwa kabiri aracyari yapfakanye uyu wa gatatu rero bari kuzabana uyu nguyu ni fiyanse witabye imana wakundaga wamukoreraga byose ahubwo hanyuma yahombye nta wundi muntu waboneka vuba cyane wabimukoreye cyangwa se n'undi ariko pasa claude ataragenda ngo ave ku murongo hari ikintu njyewe nifuzaga musabe pasa claude ubusanzwe muziho ko akunda igihugu n'icyahungabanya igihugu n'icyateza umwiryane igihugu iyi nkuru rero ikigaragara ishobora kuva mu kuba inkuru ifitiye akamaro abanyarwanda ikaba inkuru iteza umwiryane n'umudugararo mu banyarwanda bikaba ibibazo nge nsabye ko ihagarara ahubwo aranyemerera ko agiye kuyihagarika uyu munsi umva jyewe mbonye ibyo uvuga niko kuri ariko ikinyarwanda ku bana batakize kiragora cyangwa kuko benshi twavukiye mu mahanga abenshi tujya mu mico y'indimi zitandukanye akantu numva muziza Mutesi nuko yatangaje ngo rusagara ni umugabo wanjye ariko ibyo mbisabiye imbabazi Mutesi no kuba tureba n'abanyarwanda bose byatewe n'ikinyarwanda ariko nge narabishoshoje ndareba nsanga bivuye mu marangamutima yari yaratewe na rusagara bitewe na message yerekanye mwerekanaga bitewe n'inkwano yari yaratanze mu rugo iwabo bitewe n'amagambo yamwemereye ko ari umugore wazamubera umugore ubuzima bwose aramubwira reka nsoza akazi mu kwezi kunuku nzaza mu Rwanda tujye gukora ubukwe bwo mu murenge n'ubwo mu rusengero Mutesi yiyimikamo ko bwo yafatiwe irembo akaba nanone urumva mbere kiranuka imbaza yambazaga ntaramenya aya makuru yose batanga urugero barambwira ngo ese muremera ko umupasitoro yagira yakwishingira mvuga uko mbyumva ariko ubu namenya amakuru nahawe nawe amakuru yuko Mutesi umugabo we yari agiye kuba divorce cyangwa yabonye divorce noneho genda ashaka kugusaba
nk'umuntu nzi kukunda igihugu nk'umuntu nzi kurinda igihugu uhereye umunsi muhagarika iyi nkuru kuri social media twubake tuvuga ibindi bijyanye no kubaka igihugu aposo satake karame wamfurawe wemera urumushumba ushumbye abapastoro ukuri abapasteri uri presidenta wemewe kwa Republika y'u Rwanda uyu munsi wa none nyakwa Republika atumiye amadini n'amatorero nawe invitation kugeraho nka successful nka representative wemera ko pastoro yishingira yita umuntu ko ari umugabo we bataryamanye nta batashyuka ukwe batarashingiwe byemewe n'amategeko n'imbere y'Imana iryo zina pasteri warishyigikira ko yaba pasteri yari ikindi mbere na mbere banza ukureho muri iki kiganiro ngo pasteri Saturday ngo Pastor Mutesi nyiti kiri mu iranga muntu yanjye cyitwa Ntambara Inosa na Mutesi umwite ikiri mu iranga muntu ye yambaye umubiri nambaye umubiri wambaye umubiri ikigaragara yu ikigaragara nuko Pastor Mutesi yarambagijwe nk'umuntu uri singo arambagizwa n'undi muntu uri singo afata irembo amaze gufatirwa irembo hanyuma batanga n'inkwano yari afite icyizere cy'uko hagiye kuba ubukwe ntabwo we yarazi ngo hari ibindi birimo gukururuka inyuma ajya gutanga itangazo ryo kubika nk'uko umuntu yaritanga kuri televiziyo Rwanda radio Rwanda n'andi maradiyo ko yagize ibyago umufiyansi we yitabye Imana bateganyaga gukorana ubukwe ikosa yakoze aho riri aposo uyu munsi wa none umuntu uzarambagiza Pastor Mutesi azafatwa nk'umugabo wa kane kuri Pastor Mutesi cyangwa azafatwa nk'umugabo wa gatatu ko tuzi ko umugabo wa gatatu yavuze ngo arapfaka ya wa gatatu y'urusagara ujya azabona undi mugabo azafatwa nk'umugabo wa kane nashaka ajye mu bafiyansi ba cumi cyangwa ba kabiri cyangwa ba gatatu Erega impamvu nanjye nakubwiye nakwiseguyeho nisegura no ku banyarwanda nisegura no kubatureba bose yuvuze ijambo kwisegura ni nko gusaba imbabazi ndavuga ngo mu rurimi rwaranyereye cyangwa niwe wigeze kuvuga ngo ururimi ruranyerera aha noneho nk'uko urwawe rwanyereye hari nabandi ndimi zabo zishobora kunyerera ikinyarwanda kiragorana amarangamutima yari afite niyo yatumye avuga ko ari umugabo we ariko byarumvikanye kandi birumvikana ko Mutesi uriya yari fiance we bateganya gukora urugo bateganya gushingiranwa nk'umugore n'umugabo mu mategeko no mu rusengero rero kugeza ubu ngubu Mutesi ntakosa afite ahubwo ngusabye yuko ari wowe ari imiryango ya Mutesi ari imiryango y'abantu bose nabo ku ruhande rwa nyakwigendera rusagara bamufata mu mugongo bibaye na byiza numvishije munambwira yuko ngo azashingurirwa muri Amerika bibaye na byiza umutekano we wize wijana ku ijana yagenda akanashingura filimi karangiriraho nk'umuntu udakoze ubukwe ariko yagombaga kubukora aposo twese twifuza tuvuga ko duhombye ubukwe kwa Pastor Mutesi no mu muryango we twari kuzabona umukwe tukambara amakoti tugatanga ubukwe twese twamwifurizaga ibyiza nawe utifuza ibyiza Mutesi nta kosa afite kubera yuko hari uwateye intambwe aza kumureba aramubwira nigeze umugore nigeze abana none ubu ntabo mfite none rero nagukunze kubw'ikibero cyawe kubw'ibere ryawe kubw'ukusa none rero ndagukunze hanyuma aramukunda amaze kumukunda aramurambagiza amwubaka mu rukundo wenda yamuguriye fanta ya mbere amugurira iya kabiri hanyuma uri yaremera amaze kwemera amujyana iwabo atanga inkwano amaze gutanga inkwano amufatira irembo urupfu ruraza rwo gatsindwa nanjye ruzantwara urupfu nawe rudatwara hanyuma uri yapfuye noneho mbere ibyo twavugaga twese nk'abanyarwanda twavugaga ngo hari umugore se winjiriye urugo rwa runaka
twasanze nta rugo yinjiriye none niko kugusaba ngo nyakubahwa Pastor Claude tukuziho nk'umuntu ukunda igihugu tukuziho nk'umuntu ukunda abanyarwanda tukuziho nk'umuntu utabona igitera igihugu ngo uceceke igitera ntambara ngo uceceke none turagusabye ngo nyuma yo kumenya ukuri nawe ukumenye byari process none ijambo Pastor Mutesi yavuze rivuga ngo numugabo wanje yari amaranga mutima yagahinda y'umubabaro nk'umuntu mu byukuri ubuza umuntu bafite icyo basezeranye kandi twagiye gusanga dusanga iryo sezerano ryari rihari wa mubabari yariko wa mubabari nabandi bakamubabari yes yego nshuti yanjye ariko ikibazo giri icyo kwira abantu batangariza bakubonye kuri cyanuka TV uvuga ko mutesi yishingiye ko bitemewe nago navuze ko yishingiye ahubwo navuze ko bitemewe aha ubwo noneho usanze bitemewe umsanze atari yishingiye ari mu ijambo navuze mbere ntiyagiye kure y'ibyo navugaga ahubwo twari ku ijambo bambazije nk'umuntu mukuru ufite imvi barambaza ngo ese biremewe ko yishingira ndavuga ngo ntago byemewe ese ko yavuze ko ari umugabo kwa yo arafite umugabo ndavuga je ntabyo narinze ntabwo nigeze mubonana umugabo ariko mu byukuri umufiyansi na process y'ubukwe biba mwibanga ku munsi wa reception n'urusengero bikajya kumugaragara yego ubyari bitarajya kumugaragara aramubabari cyangwa ngo umuntu aramubabari aramubabariye wimuvugisha ibi akabazo kanyuma utasi yitangaje ku isimbi TV kigano ntago kirava kugeza ubu nta byari kugaragara ko ibyo yakoze yibeshye nk'umuntu wavuze ibyo atazi icyo kigano asaba sabaka akagikuraho wibuke nibyo kwiriba musaza we yatangaje nibyo kwiriba musaza yatangaje icyo mbaza cyanyuma apotre ntambara Saturday tumuzi nk'umugabo uvuga ukuri ugira ukuri utasubira inyuma utarya ururimi oya niko bimeze jyewe imana yo mu ijuru irabizi nta nomero ya Mutesi mperuka nta nomero ya Mutesi yamvugishije ibyo mvuga ndavuga ukuri kandi kumvuyemo kudafite umuntu uwo ari we wese wantumye ahubwo nabonye ibiri ku mashosho medi akabazo kanyuma ndibwira ko ufite inshingano nyinshi nanjye mfite inshingano nyinshi arakureba kuri iyo kamera ninde muntu waba wakugiriye inama akakubwira ati mubyeyi apotre ntambara Saturday Mutesi oya tutarajya kure ni wowe wampaye ibituma mvuga ni wowe wampaye icyangombwa cy'uko rusagara ari divorce hanyuma ni wowe wambwiye ngo nawe wamenye ukuri uranambwira nawe ugiye kujya kureba Mutesi rwose amusaba imbabazi ntabwo ari uko ntabwo yambwiye ngo azamusaba imbabazi dore nawe ari ku murongo noneho mu buryo bw'ubumana icyo nshaka kukubwira nanabwire n'abantu barimo kutureba uranyumva neza umukobwa muri bibiliya iyo wamuhabwaga n'imiryango ye yabaga umugore wawe ibi byo gusezerana mu nsengero ibi byo gusezerana mu mategeko ya leta byaje muri ibi binyejana turimo kandi mu by'ukuri tugomba kubaha amategeko koko yutubasha amategeko buri ikigande itegeko rikakugorora ariko twamaze kumenya yuko jyewe nabikuruye yuko Mutesi yari yarahawe rusagara kandi abamumuhaye nk'imiryango nuko bari barasuzumye yuko rusagara ari umudivorose nta mugore afite umubaruyeho waje nitwa Poso nagwe yitwa Kibamba yitwa Karame ndasaba Damuru n'umuzi w'umudivorose w'umunsi wa karindwi yaje namusabye umurongo yawe ubuze wo muri bibiri Matayo igice cya mbere umurongo wa 20 muhasome kandi ikindi utubariza Potre Esteri
teri yari yemewe teri havuzevurosheje vashti yasuzuguye umwami biba ngombwa ku mwami ashyikirizwa teri akunda teri abatware bari bahari hanyuma baratsinda ariko damuri jewe reka nkubwire pasa korodu zamukoresha icyo kiganiro iki kiganiro oya winsuzuguza abantu ndabyanze jewe reka nkubwire naje kubitekerezo byanjye ikintu nsabye niba cyemewe cyemerwa niba kitemewe nticemewe jewe reka nkubwire urahamagariza ribu cyangwa yuhamakaza hehe wavuze ngo cyangwa uhamagaze ribu iba umva noneho jewe mbabwiza ukuri ukuboko k'ubutabera bw'igihugu cy'u Rwanda ntaho kutagera ukuboko kw'Imana ntaho kutagera nibakomeza gukora ibintu namwe ama YouTube yose mugakora ibigize icyaha kuri Mutesi na Rusagara ni ukuvuga imiryango yabo yemerewe guhaguruka ariko wavuze ngo mpamagariza ribu ariko uzi icyo ndicyo reka nkikubwire mbere y'ibindi jewe ndi umupasitoro uranyumva neza hanyuma itorero Mutesi asengeramo ribarirwa muri amburera je mbarizwamo kandi mbereye umuyobozi ku rwego rwaho ntuye uranyumva neza nkagira itorero ibi bintu kuba bivugwa kuri social media tumaze igihe tubisesengura tumaze igihe tubishakisha turebe se twahagarika Mutesi tumukureho n'ubupasitoro adakoze isoni abapasitoro mumuhagarike dukore iki turabisesengura turabishakisha turabireba tubikura mu mikino tubikura muri blague tureba ukuri ukuri rero twamaze kureba nyakwigendera niwe warambagije Mutesi ibimenyetso birahari amaze kumurambagiza aramukwa atanga inkwano imiryango yabo irabyemeza ubu rero kugeza uyu munsi jewe ahubwo pasa Claude sinzi ukuntu abigenza kandi niwe wambwiye ngo ibi bintu iyi content ukuri kwayo kwamenyekanye ngo nive ku mihanda ubu rero muze kumuha ikiganiro nawe agira ibyo asubiza bifite ikimenyetso je rero simvuze nk'umuntu wo ku muhanda je simvuze nk'iki ndi pasitoro natangiye 94 ndi umupasitoro ufite urusengero mpagarariye itorero mu rwego rwaho ntuye hanyuma nze kubaha ukuri niko mumbazije kugira ngo mvuge habaho ubusobanuro niyo mpamvu umuntu unza amakamera ikintu nshaka kuvuga kuri Mutesi wenda yaza agasobanura nuko kugeza ubu ngubu akifitiye agahinda ke hari n'amakuru bampaye ngo umudamu yagize na shoke arirwariye ahubwo natabarwe tabarwe Mutesi cyangwa wakabeza oya wakabeza wowe reka tubireke ariko jewe nimunshire muri ibyo bintu nimunshire muri ibyo bindi kabeza ni kabeza nimunshire muri ibyo noneho wakabeza wundi warusagara ntabwo oya nabyo nzi ako mwamba bari nimunshire muri ibyo bintu noneho kugeza uyu munsi Mutesi we bareke kumuteza ibibazo no kumukuraho abakunzi be barusheho kumukunda barusheho gukumbana nawe barusheho hanyuma ikindi Mutesi reka mubwire ijambo rya nyuma nsoza cyane nk'ubutumwa Mutesi oya reka nk'ubutumwa Mutesi Mutesi humura itorero rikuri inyuma natwe tukuri inyuma n'igihugu kikuri inyuma ntako se ufite mu rwego rw'amategeko ubwire ngo ukomereze aho hazaza undi ariko yanaza nava muri ibi ni umusiribateri n'isingo wajyayo inde ndubatse urakoze hanyuma abatubatse bagiye nari ye ariko ibi biramuhahamura ibi byamuteye guhahamuka uretse na stress uretse na umva hari umuntu uba mu kintu akavuga ngo ariko n'ikindi cyamera gutya n'ikindi cyamera gutya uzi ko ubu ngubu uwo nguwo pasa Claude umaze guhamagara pasa Claude yigeze kumbwiraho ngo jyewe sinzongera gushaka ndamubaza kubera iki arambwira ngo nagize igikomere cy'urushako ngo divorce ni nk'urupfu arambwira ngo urupfu na divorce birangana pasa Claude niyo nzima ni ukuvuga nawe yari yarahahamutse none ngenda murundarunda ubu yarubatse afite umudamu hariya mu Bugesera
ubu rero reka mbabwire ibi bintu ariko ubundi reka nkubaze pasa Claude we wa mukupie yaje mwebwe nk'abanyamakuru unyemereye ku inkuru mugiye kuyihagarika oya mbwira wowe mbwira nge nzajya nganira nabimeze nk'ibyawe apana abasenye umwemeye kuyihagarika cyangwa ntago mubyemeye musubize sha oya nagari bariya wowe umbaza bariya se ko batunze kamera n'undi uzavuga bazatunga kamera kuko mukazi muri mukazi ko gusa n'utaza kuvuga tuzayizireka deka rero Claude nataza kuvuga tuzabireka deka rero mbabwire Claude tumusabye ko abihagarika nabandi babihagarika nyuma yuko kuri ntangaje nk'umuyobozi witorero kandi muri umbrella mutesi abarizwamo dusoze ubundi n'umuryango wa Mutesi wakagombye kuza ukamutabara ukamukiza social media nge wenje nk'umuntu uje kumukiza social media eh dusoze murabwira icy'abantu nka ba Claude bafashe Mutesi bagakubita hasi baka bikaba bino kumutera ikibazo abantu nka ba Claude n'abandi benshi niki babwira oya nta kosa nabo bakoze oya se ibingibi bakoze byose nta kosa dibirimo ikosa ryaba nyuma yuko bamenye ukuri mbere abo bose bakoroda abo bose bande nawe damuri kinyamakuru cyawe impanuro hari ibyo watambukije nabandi hari ibyo batambukije ariko reka nkubwire byari ibyo kuvuga ngo umuntu yatwaye umugabo umugore yatwaye umugabo ufite umugore byari ibyo kuvuga ngo ese mu byukuri Mutesi biremewe ko yita rusagara ko ari umugabo wagakoresha n'ikiriyo mbere byari ibyo kuvuga ngo ese biremewe ko umupasiteri yishingira hanyuma twasanze ducukumbuye dusanga hari ibimenyetso byari bihari nyabyo nyakuri yuko Pastor Mutesi yabwiwe ijambo rimurambagiza nkawe arijyana mu miryango imiryango ifata inkwano baramutanga bamaze kumutanga hanyuma byose niko byabaye Mutesi rero abonye iyo nkuru y'akababaro agira mosiyo ajya ku kinyamakuru cyitwa Isimbi agiye ku kinyamakuru cyitwa Isimbi abikira abakunzi be ko Isimbi ni kimwe mu binyamakuru bigera ku diaspora bigera ku banyarwanda nk'uko wajya kuri televiziyo Rwanda na radio Rwanda arababwira umukunzi wanje yitabye Imana yavuze umugabo yavuze umugabo we nyine iryo jambo naryiseguyeho na Mutesi na wazaryiseguraho ariko tugiye kuvugisha ukuri yari umugabo we yari umugabo we kubera yuko yari yaramubitsemo icyizere ko azaba umugabo we ahubwo Mutesi gye ntiyari yarabinsobanuriye ahuya ntabwo yari yakambwiye ngo ariko ubundi yagombaga kumbwira nkande ubundi yari kumbwira nkande ndi iki kuri Mutesi ko tutanaherukanye yagombaga kumbwira ngo mfite umufiyansi ndateganya ubukwe ndateganya ibi nari iki ego yagomba kugabana n'ubu naje hano atari we wantumye nta nubwo duherukana kuvugana uko niko kuri ahubwo jewe nanga karengane n'icyaza na karengane abantu rero za YouTube zingizi zireke kumumanasa zireke kumushiraho igitutu zireke kumurwaza umutima zireke kumwicisha rubozo zireke kwinjira mu buzima bwe ibi ngibi byaba nko kugonganisha Mutesi n'abana rusagara size no gushinyagurira umubiri wa rusagara no gushinyagurira ibiki bihagarare nono tangi manuri nkuba manuri nkuba manuri nkuba inkuba oya nkoresheje ububasha nk'umushumba nk'umupasitoro mvuga ngo bihagarare nyuma y'iki nta kiganiro kigomba kuvugwa kuri Mutesi murakoze cyane murakoze namwe hanyuma ikindi cyakabiri jyewe ndashaka kubabwira abantu barimo kunde ndi umukozi w'Imana ndagira ngo abantu bavuga ubutumwa koko Yesu agiye kuza bavuga ubutumwa Yesu agiye kuza nyemerera nsengera abantu batureba data mu izina rya Yesu dusengiye aba bantu bose ubaha umugisha ubagure ubateze imbere ku bwa Yesu Kristo umwami wacu amen.